Wait, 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 Wallahi n'izina ry'Imana kujya ngo ngenze uko muri nunzu wewe umbaje ibintu ibintu ubiroza irono witeje ibiki byibuza ni ingaruka inereje cyo cyatazwa cyo ryo mba mubwire amafaranga yange hakugundi amafaranga yange 200 ubanza bari bonye ubundi sibye kuvuga amafaranga 200 ura yase wewe wana yabona gucya maso ku maso kandi 200 kuno babingana umva nkubwire warwara wari wabibona maze nta gucapa maze nta guturitse kamubwire nta guturitse urangire nyine neza cyangwa umuhe nimero zanjye tuvugane kugira ngo murangire neza esha na kibazo kabisa shakunda amafaranga sha nacyo wemwe nimero zanjye none ubwo namumagara Amu motari murangire neza. Sones. Genda. Chérie. Beye pese nashaka gusaba imbabazi. Imbabazi imbabazi iki? Ya. Kuko nyine hari ukuntu rimwe na rimwe. Tujya dukora amakosa. Tutabanje gutekereza ubwo rero ndagira ngo mbabarire pe mubabarire nyine ngira ari gusobanukirwa impamvu ndi bukubabarire ahubwo se wa mungu yagiye oya urabona ntahari buge agomba kuguma hangaha kuko nabonye ibintu yakoze bitabaho mu bakozi bose twatunze uriya niwe mukozi w'ikitegererezo mwiza udasanzwe Hari ubwo ngwaze yumaze guhanga ifriti wa kigoryo utanahashye no mutse utaje kubyina mu bujya bw'ibintu bwo amafaranga yange 200 bizi ko ndose ko nimeze uzwe ngo ibibazo nyinawe dufitanye bikemuke giye ngiye kwa ati cyangwa ngo kuri police imvuge ngo umbugabo bita bonaka ucuruza ibyo bya bwenge uherere muri aka gace niyo ngira gukandagira iwacu ngero kwa boss wanje bizahita birangira Toka inje wema yibo. Toka inje. Wabara cyo gusa wewe uri kaga. Okay, kubyo ngo akika twumvikana utamfashe. Imyenda ndi maze kwica ubihagisha. Ndaje nyana. Buretse bacyo. Mara reka nkubwire mana. Mbega reka tubyumvikaneho. Ndekura. Amafaranga ndi dutuje. None ndekura tubivugane neza. Amafaranga ibintu mara. Sarya undi amafaranga ngurimo nayica. Amafaranga undimo. Oya nyibutsa. Ni kiru. Uzi gushize? Waramfungisha wa kigoryo utuma mpomba miliyoni zanjye hafi n'ama miliyari wa kigoryo. Miliyoni wa buri wanyu murayigira. Utabeshye. Miliyoni uri ababyeyi bawe baranayigira. Warampumbije. Amafaranga nyuma magana abiri yiki twumvikane reka nkubwire umwana ni amafaranga nkubamo niganje ubwo wowe cyakumara reka nkubwire mama niganje reka nkubwire hagara hano tubanze tubyumvikane none se wowe nkubamo amafaranga wowe nkubamo amafaranga wowe nkubamo amafaranga urakusira wala ne buryo ne buryo uri kumfa ndagubwire ne buryo uri kumfa ngiye kwiza kasopo yanyu mana nyagasani nuse ko nari maze guhamagara undi uwo nguwo umubwira asubira wenda n'itiki yamuze turayimuhereza atahe gusa ndayimusobanura gute dore arimo no kumamagara ndamubwira ngo usubirayo nuse kumanyiriza kwivugana ariko uramukoze n'ahantu hamwe yaje eh tubonye umuntu ugiye gukuruhura mu mirimo warangiza ukambwira ngo urahamagara abandi gusa usanze ari ubonye ugiye kushabiriye pe ushabiriye niyo mpamvu ndi kukubwira ngo ura ntahari bugi urumva ndamaze gufata umwanzuro ngo retse nafashe umwanzuro rega wowe ntubibona Sawa nta kibazo. Okay ngombwira. Wari uri kunsaba imbabazi, ngombwira impamvu ari kunsaba imbabazi. Nge nyine impamvu nagusabaga imbabazi urabona? Kuzumba nakurakaje kandi bitari ngombwa. Shiri ntubizi se? Akureye shiri nawe urahubuka mu buzima bwawe urahubuka. Ntabwo ari kuri abagabo bafata umwanzuro. Ubanze kuganira n'umugore wawe ubundi ukabona gufata umwanzuro niyo mpamvu nakubwiye uru rubavu rwangire ese urabona uriya mukozi atadufashemo nk'injajwa uyu ntabwo dufata nk'injajwa gusa ubumva yabikora ibaze ubu washobora kuba nyijunditse turamugoye ntiyanshakaga kandi ari wowe
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu
Ibibazo nabibura nti niyi nda niyikoreye. Ese ubundi nda ni yande? Jami, uzi ko iyi nda ari iya Nyagisa. Ngo? Ahubwo usaba kudatwita bite. Wabyo uriya muhungu uzi ibintu yankoreye? Yakoresheje agakingirizo? Kugira ngo uriya muhungu ntagaze ubwenge? Nimba nawe. Nimba nawe yombi menya nanjye twari gukoresha agakingirizo. Namubwiye ngo arebe ugakoresha arabyanga. Uriya muhungu nyine azi ubwenge. Yarebye iyo nzobe yawe aravuga ati uyu muntu se ni njye njyenyine. Ahita avuga ati ahubwo uriya muhungu azi n'ubwenge buriya ni ubwirinzi. Ati nawe uriya mukinisha uba ubona yoroshye. Yoroshye sha ntabwo yoroshye n'ubundi byanjye byo. Imbwa zaraje zivurugutamo. Ewa biteye ubwoba. Ibaze ko na Karimunda azi ko iyi nda ari iye. Ngo? Ntabwo ibyo bintu bishoboka. Nonese Karimunda na Nyagisa umwenda ni iye n'undi. Nonese ubwo dufate ibireke ibihe. Wowe nk'umubyeyi uzi se w'umwana inda ni iyande. Ako Jami uri kwirengagiza Nyagisa cya gihe tujya kwa wa mupfumu ko batubwira kuryamana nawe uyobe ko nari maze iminsi mike yamvuye mu mihango. Inda ni iya Nyagisa. Mawuja ibintu uri kumwira ni ibiki? Ndazana umukozi wa kabiri nawe ngo uramwanze. None se ko umugabo wanjye atamushaka kuragira mbigenze? Batunga ari babiri se? Umugabo wawe namushaka? Ntaga mushaka. Ariko jyewe uzajya umemba nta kibazo. Reka njye mbikora kuriya ibindi uzajya ubyimenya. Nushaka ko n'umuwacu. Reka nkubwire rero amukomisiyoneri. Njye namba ari guharirana nawe amagambo. Nakubwiye ko umugabo wanjye atamushaka uwa mbere. Bari babanje kugirana utubazo badukosoye uwa kabiri. None se akazi ushinzwe se ko kurangira abakozi akazi? Eh ni akazi. Ubwo se urananyibukije y'amafaranga ko nanabonye kuri telefone? Defo yawe rero nicyo dupfa. Ukunda amafaranga kuba umunsi se wari warangira? None ni nakunda amafaranga nzatungwa n'iki? Urangaburira? Tegereza amafaranga ndayakoherereza. Nabyibagiye. Nizere kuri wiyashyireho rimwe. Nayande nayo uwa kabiri. Aha, uyu wa kabiri se namukoresheje n'umukozi wanjye. Ngiye icyo mba ashinzwe ni ukumuzana amafaranga akagera kuri fone yanjye cyangwa se ukayama mu ntoki. Rero uwa kabiri ntago namukoresheje nta mafaranga ndi bugwayo uwa mbere. Uwa kabiri biragenda bite? Birandeba. Bitakureba se wa muntu? Ako nta munya barayishakaga. Nyagisa n'ukuntu najyaga murari wa muntu ufite icyo bisiki. Bwenge bwinshi. Yagiye kujya kuyajana nta gakingirizo yambaye mu bweburu cyo bugabo bugufi ntibuzi. Ndasabwa zirihuta. Babimeze nko kumira ubugari. Umva njye nabonaga buri hatatera nida. Nari nagafetse mbona akantu kawe. Wabonaga none ari agasaza. Uye nk'uko nabonaga kashobora kuba gafite inanga z'amazi zitafata. Ah, tumva ibintu bindenze. Ahubwo si byaba byaje gucamo wa mupfumu ibyo yakubwiye. Abasore bari kuza. Baza yese ko byarangira aho ngaho kwa pati. Ariko ubundi washatse pati no mukibanye. Umuntu nk'uri yase mbwira ngo ajye hari wabonye arya umuntu yambaye isogisi. Mwabanye yajya akorera mwese si waba uri umugore. Aha, mva ntabwo biba byoroshye. Mabona imyisha yose ariyo igenda ijyaho. Aho kugira ngo ibyo ngibyo njye biza bibaho nkanjye muntu washaka umwana ushakaga umugabo byose biza bikurindira. Ibyo rero ibi ngibi kuri njye si imigisha ngo ni imivumo. Washatse Nyagisa mukaryamana nawe akayigutera nimba wumva ari imigisha. Ahubwo se ubwo ubayeho gute? Ngiyeho rero. Ni sitori ndende. Nyine byibaze nawe ngo mbayeho gute. Cyangwa kuzamuka ndabona ibintu byaba bitangiye no kubonshaka. Umva birakazi noneho nyir'inzu yatwuririjeho inzu. Karimunda yavuye hano agiye gushaka amafaranga y'inzu agaruka ntayazanye. Ubu yasubiyeyo sinzi ahantu ari buyakure. Njye ntatwite sukunzi njye nabura amafaranga. Umva nkubwire rero wa mugabo we. Ntabwo nje gushwana nawe. Nta mafaranga ndi bugwenda kwishyura uwa mbere. Uwa kabiri ushaka, uwa mundi se ayo uwa kabiri urayanyaka namukoresheje? Ntiwamukoresheje ariko jyewe icyo nkubwira ni kimwe banza ucyumve. Umukozi iyo umuntu umye nkamubona hari ibintu biba byansabye nanjye kugira ngo mubone. Hari abandi mo amafaranga nkamushugurika nkareba uyu muntu afite imico imeze ite nkabanza nkatoranya. Ibyo bintu byose binsaba amafaranga. None nawe uri kumbwira ngo ntago nyishyura. None se urumva bigenda bite? Uretse gato. Imico y'umuntu wowe urayishyura? Ndabanza nkagenzura nkareba umuntu ufite imico myiza.
muzanye je akakwiba nakumva umpamagara ngo komisiyoneri biwankoreye ni ibiki niyo mpamvu ufata uwo mwanya nkavuga ati ngiye kureba umukozi mwiza ufite imico myiza nkamuzana hangaha ni byiza ariko uyu wa mbere ndi buyagura ayo wa kabiri ntago bindebe none biragenda bite ibi uko bigenda se birandeba akuswa umugabo ufite ikibazo ikibazo mfite rega nawe washyumva mpa amafaranga ikibazo cyaje babarira ndagwa bunise nanga uyu wa mbere uyu wa mbere ni 15 ego mana wanjye uje kugurisha inkoko se ndagwa 5000 mawe je mwajya muri kagutesha nase ubwo ndagwa 15 umukozi muhembe 30 urumva byavamo ibyo 15 mase ukundi kwezi ni kujya nabyo uzamanye ni ibintu bya Burundi yabirangiye je inkuru yangirangira ngo ngakuzana ndagwa 10,000 nubyanga ubu mawe je urayuzuza aha na kibazo nawe 20 je yiki se nga uve ku 15 ugiye kuri 20 si babiri nga ndagukaturiye nabwo urabyanze cyane wa mugabo ndagwa 10,000 yame ngende nacyo ndakohereza kuri telefone 20 yiki yabantu babiri ahubwo se kwa mbwenga wagaba kurukaho no gutubundi sha no kuyabura ni wabo twi ninde mugabo wakwirukaho abone ufite indinga nta kugica none uko arakaga wagira ngo gatere impanga 15 bibaza inda ya mezi angahe kabingana gutyo ahubwo Jamile kamukiye mpabarira umbwirire kari mu nda kinda ngiye nabuze ahantu namuhera none ubu nubwo ntamenya agira mbanza yandumishirije Komera namenye agira karimunda se ntabwo usamenye imbere yiwe ntabye nigeze mbonane n'uso kurabanaga bumuye umuntu ukora musuye tugana ariko ubona gute yego kamenye imbere we yanaye arimo mbanza yarayagurishije ariko none urugo rw'abantu barufite ibibazo bibazo kujyanye na wabizura ndumye none ubase ndi kuguseka ariko none ndumva binasekeye ugisekere none se wabuzwa n'iki kwisekera ahubwo nagira ngo umwungirire urabizura imfite yanjye Je ne sais pas si tu as dit que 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 tu as ugenda ukamubwira ati rero kari kamera nk'umuntu ugiye kunubira ibintu byarakunaniye kubivuga ari umugabo wamubanye imyaka n'imyaniko mu nzi imwe murara kuburira ubumwe ngenge kubimubwira mba ngubwire rero wa mugabo ndagwa 10,000 nakumbwira ibyo 20,000 ubundi urangishije umukozi wa kabiri nta nabonye ndakwishyaho kuko byagenze bite mawe ja reka wende koroshye ibibazo nubundi urabona dusanzwe dukorana ntago uyu munsi wenda ariko kazi kanyu wereka ngubwire urabona nubundi hano ngiye mbafite akazi kenshi iyi business nayize neza ndavuga ati tarenge shakira abantu abakozi urumva tuba dufite n'abantu bigisha abana akaza agakora akazi ko mu rugo n'abana akabashurisha mu masomo urumva rero urumva nizimbye mu magambo ayo mafaranga 10 nayemeye ariko nyine uko ntawe ukagomba kumenyera no kuzindi gahunda ukaba wandangira abandi bantu nyine kugira ngo business yange yaguke kandi nzagushimira nandi uzajyuma y'ubukomisiyoneri riko Sema ujana ya mbele nda ya retse ulikunya kandi. Esu mbundu urasora. Kurumba ngo ni business urasora. Utangi misoro. Na sema ujana, kibazo ni misoro. Changi kibazo na mafuranga. Uriku shaka kongu haa. Na anje nayo nagoni. Sawa tukwe meanyishuwa mafuranga mbichumi. Yego. Kandi chinda richino wa komisioneri mujana ni wajia kuvuga. Komunikasyon na wakozi bacu. Hasi. Ibyo kumaze ngo guse ngo mu babuja wawe ngo no mu boss wawe ngo bameranye ute ngo bararwana ngo bigenda bite sitak uri kunyumva na communication yawe n'umukozi wanje biba byarangiye turumvikana cyangwa ukamurangira kandi kazi akiri hano nimwe mutuma batwiba ya mabuja ibyo nago nzabikora ndabigusezeranya ariko nawe nyine ubugomba kugira ukuntu bigenje urabona mbere yuko ushakira umukozi akandi kazi muri urwo rwamuzanye ukomba kumenyesha abanyirurugo ngomba kubikora kujya ba making sure ko nakina ribwi ariko ibyo nari mubwiye nabyo uzabimore kandangira abandi ba boss ntanje kugira ngo rega mbashe kuba muri ikigero urabona bitabigoye ka urangiye kugukora na publicist oya mawe je naga service nari ngo sabe ko ngaho ugende urajya kugira kuri escalator ya kugeza eh nta kibazo ubinkorere gutyo Sina wanaka suwa ndi nao uje wa ajotu kajana. Nani ifta nyagawuda nao uwaje wa mkawa. Hariko kwa itatuna ije wa nakakani. Hariko mawusha no, ujiru mutima mngiza wenda. Waso nyijishu kwa ujiru mutima mngiza. Mkosewa uri nje wa. Ugo wajiza nje ni ute na abijira.
ngombwire nje impamvu mbufite nuko ari njye utwite kandi ndahaba karimo ndakabazi kari wowe ugende ubimumukirire nje bindi nzabyisobanurira nyuma ubwo namuhera he nahera ku mutwe nahera ku maguru nahera hagati na yarembe mubwire musha kumbwire nimero ngira ngo nimero y'umuhamagara muhuri wagenduka mubwire ati rero kari mu nda nashaka uko tuganira use wowe urumwana kwamenye se byo uganira na pati numugiye kuryama erega pati nawo mugiranye n'umugabo wa hanzwe umuntu wubatse nyamara bamukurangiye umuntu ndabizi buri wagenduka mushaka mpaka mubikoze ko byagorana none amplus umuntu ndafite namenye Gose na ako se vuga neza buriya. Se kibazo nuko avuga neza. Ibyo kuvuga neza tureke kubyitaho yumva neza. Urabugiye kumukira, aguri bugiye kumugisha. Uramukira akumve. Hanyuma nje ibindi nzabimwigiye. Okay, nje kubikora n'ishuti yanjye. Nk'umuntu agishije nama ukayungira, se byo? Ariko umenye ko bingoye. Mva ari hano rukuru mu gasantre uko. Hano rukuru mbabariye uca wacu bice gufata mutugahito narumubwira uramubona ndabizi ntago uri bumuri hari nari bereka ngire yego ndaza shajamira ngo ari uherekeje ndumva meze nabi baye sawa komeze mwanga sha ubimporere gutyo sawa